kera murabona hari mu mujyo musanze hariho umusaza umwe udoti weto wakize witwa Elias tano ndetse na uriya mwana uri hariya muherezo ubundi bwa 50 yego cyeya n'ibihumbi 5 urakora rero urugero nguri ari gucuruza ubunyobwa uraho neza amakuru ki yawe urakomeye mu byukuri turi kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti nibuye buryo bwo gushaka amafaranga bushoboka mu rubyiruko noneho tukanabwira abantu kwigisha abandi uko umuntu ashobora kuba yashaka amafaranga none wenda nawe watangira utubwira amazina yawe ukatubwira icyo ukora mbese noneho tugafasha urubyiruko uburyo bwo gushobora gushaka amafaranga yego murakoze wenda nitwa Munyari Bandi Jean Damascene yego abandi mu murenge wa Musanze mu karere ka Musanze yego abamvura mu isantire ya Kinigi yego nabagira no muri yandiriwe usanzwe rero nsanganya amatsiko ni nziza yego nkaba nshishikariza urubyiruko kwihangira umurimo kuko umurimo ni mwiza none wenda Jean Damascene uretse kuba umuntu akureba gutya umuzi usanzwe wowe ukora iki njyewe ndoda inkweto ni umuprovisioneri yego kandi urabona mfite ubumuga yego icya mbere cy'ibanze rero nshishikariza abantu bafite ubumuga kwihangira umurimo yego twagusabiriza ku muhanda bakabireka bakaza tukabigisha umurimo wenda Jean Damascene hari ikintu ashaka kwibaza ngo abantu benshi nk'umwana arangije kwiga ahita avuga ngo nta gishoro nta mikoro nta mafaranga mbese akaguha ibibazo bishoboka nawe ukumva koko nka Jean Damascene wowe wabitangiye ute aka kanya ugeze kuki noneho ni izihe nama wagira urubyiruko umurimo ni mwiza nabitangiye ndi umusore nari nashinga urugo iby'ukuri nashinze urugo mfite umugore w'isezerano n'abana batatu hanyuma rero se aka niko kazi kagutunze kuva mu gitondo kugeza nimugoroba aka niko kazi kantumye wabitekereje ute rero wahereye kuki njye naragiye mfata ikoroshi n'urudodo n'ikupe nza kwiga umurimo yego maze kumenya umurimo rero ubwo nyoboka ahantu hari abantu benshi mbona ni kwiteza imbere bivuze ngo wabitangiye ukiri umujene nkiri umusore Jean Damascene hari benshi bajya muri Kigali cyangwa mu mujyi runaka bagiye gushaka amafaranga dore ko wenda n'ibintu ashoboka umukameramani wacu arereka abantu uko ibyo tuvuga ari ukuri wakagombye kuba nawe uri ku muhanda urimo urabwira ngo mwampaye ijana mwafunguriye siko bimeze Damascene niko bimeze ntabwo nkubabaje wihangane ariko tubivuga uko biri hari benshi bari mu kigero nk'icyawe bumva ko bashobora gutungwa no gusaba amafaranga ariko wowe waravuze uti ndafata ikoroshi mfate kore hanyuma nshaka amafaranga niyo mpamvu tugira ngo tubwira ngo urubyiruko ni ubuhe buryo bwo gushaka amafaranga bushoboka mu rubyiruko noneho tukabwira abantu ngo igisha abandi uko bashobora kubona amafaranga umva icya mbere cy'ibanze tujyanye n'umwuga umugabo wacu w'umuporodaniye nta bishobora urushobora rwinshi icya mbere cy'ibanze ufite ibihumbi icumi wakora uwo murimo wacu Damascene singuciye mu ijambo hera ku bihumbi icumi utubwire ukuntu umuntu ashobora kuba yatangira gushakisha amafaranga ahereye kudoda inkweto icya mbere cy'ibanze ni mu mutwe ni ukumenya umwuga umaze kumenya umwuga rero byose birizana uratangira ugashaka amafaranga aya ni amafaranga nakwizaniye bari kunzana amafaranga urabona uyu nguyu araganzaniye mu by'ukuri rero niko umurimo nguzi aho naze hano sinaburara ubu ni ukuvuga ngo uyu wakuzaniye ugiye gukora iki kwizi inkweto izi nkweto ngiye gushyiramo urudodo noneho rero kugira ngo tutakwicira akazi mu kanya tugiye no gufunga ariko ndagira ngo utangire ukore akazi kawe utitaye kuko turimo turakwerekezaho mikoro na kamera ugomba gukora akazi kawe ni ukuvuga ngo turimo turavuga ngo ni ubuhe buryo bwo gushaka amafaranga bushoboka mu rubyiruko noneho ikindi tukabwira ngo igishe urubyiruko uburyo rushobora gushaka amafaranga sibyo Damascene hari abantu bumva yuko urumva nkawe wambwiye uti mfite ubumuga ariko sinicaye ku muhanda ngo nsabirize nibura ugereranyije ahangaha urabona ushobora gukoramo nk'amafaranga angahe ahangaha umunsi rwose oya iki kirakubonye aka kanya turimo turaganira rebara amafaranga 300 300 mwakagira imana mu none Damascene tusa naho wenda turimo turanagana ku musozo kugira ngo twumve n'ibitekerezo by'abantu mu by'ukuri ni igiki wakwigisha urundi rubyiruko uburyo bwo gushaka amafaranga icya mbere cy'ibanze nasigaza urubyiruko ni ukwiga umwuga ni ukwihangira umwuga amaze kumenya umwuga rero bakagumenya neza ibindi byose biraza bikikora ariko se umuntu yakiga kudoda ku buryo ashobora nibura gutunga umuryango mbese ngo utunge
ndabona urabishoboye ndagutunze mbugubayeho nivyo kandi akane kazi nkora nivyo mfite nabana batatu n'umugore w'isezerano umugore mwasezeranye abinzi neza ko damasenti afata kore na koroshi n'urudodo byo mu byane by'ukuri ugeze wanje harasobanutse nivyo kandi n'umugabo wabiteye akase kuko damasenti ivyo bintu umuntu wabibwira umujene uragije kwiga akabyumva Ije natanye kugira ngo ni mu mutwe numa ufite umutwe muzima byose biriko ibindi birizana biriza wazagenzibe nawe wenda reka tuganirize nabandi kunde niba koko ibi bintu bishora ko byatunga umuntu kuko turimo turavuga tuti nguye buryo bwo gushaka amafaranga bushoboka mu rubyiruko ikindi tukanabwira urubyiruko uko abantu bazinzwe ari gufata amamiliyoni gatangira gushaka urakora akazi kawe niwite kuba kamera ikurebaho na mikoro ikwegereye turimo turavuga tuti ni ubuhe buryo bwo gushaka amafaranga bushoboka mu rubyiruko none tukanagusaba ngo igisha abandi uburyo bashobora gushaka amafaranga hanyuma rero nawe tubwire tuza tugana n'uwo witaje damasene aratubwira ati gihe nahereye ku mafaranga ibihumbi icumi ati ufite umugore n'abana batatu kandi birantunze hanyuma rero nawe rero duhere ku tubwire urugendo rwawe ruhagaze rute ntibikubuze gukora akazi kawe rwose ndakumva neza akazi ubundi kugira ngo ushake amafaranga bisaba kugira ngo ubifite mu mutwe utinyuke utakwita kugira ngo baranseka nta mwuga udakiza uretse harya ngo uretse kugira gute ngo kuroga nago gukiza hanyuma rero wenda tubwire ibi bintu bimaze n'igihe kingana iki imyaka ibiri mu by'ukuri se ubona aka kazi ubungubu ushobora kuzakareka igihe kimwe ntabwo ngomba kukareka kwigisha n'abandi bakazaza ubwo ni umwuga mwiza cyane kubwira murabona hari mu mujyi wa Musanze hariho umusaza umwe udoda inkweto wakize witwa Elias afite abahungu badoda inkweto afite n'abakobwa badoda inkweto nimba bari gushidikanya bazaza imva bageze ntihari muri gare ku buryo umwana w'umukobwa uzambwira uti mwana wanjye burya umwuga wose uretse uharya ngo kuroga undi yose irakiza cyane rwose ku buryo umwana w'umukobwa amuhereza koroshi akaza akadoda cyane n'aha ngaha hari umudamu uhadoderaga inkweto nuko amaze gukira arigendera umudamu hanyuma rero noneho turimo turibaza ngo mu by'ukuri igisha abandi uko bakwihangira imirimo nk'abajene baduteze amatwi aka kanya keya n'ibihumbi bitanu urakora rero urugero ngo uriya ari gucuruza ubunyobwa yego birageza azakomeza azamuke kugeza azagera no mu duka ahubwo uranakoze cyane reka nawe tunamwegere tunamuganirize kanagusaba ngo igisha abantu bashobora kwihangira umurimo mu by'ukuri ubu umuntu ashobora kubona ufite indobo y'ubuyoga akaguseka hariho abaseka ariko wambaye neza pe wambaye inkweto ihenze ipantaro ihenze wambaye ishati nziza n'ikote ryiza mu by'ukuri nta n'umuntu waguseka ariko ndimo ndibaza kubona umuntu w'umugabo afite ubunyobwa acuruza ibintu ushaka kugutunga byagutunga bikakugaburira n'abandi bandi b'umuryango wawe watangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi ubu nibura ni nk'ikihe kintu umaze kwigezaho ibihumbi magana ane ubivanye kuri ino ndobo ubivanye kuri iyo ndobo ariko se harya ngo ngo witwa Bayezu Marise ibintu birashoboka birashoboka nta kibazo ni ukuri kose ni ukuri kose ikintu gishobora gutuma umuntu yakumva atangaye cyane umuntu yumva ko narangiza kwiga azajya kwicara agahembwa ibihumbi magana atanu ntibaje baragendera kuri ibyo baje barakora umurimo wose bushobotse basa n'ingira ntibikuze gucuruza kuko turimo turakangurira urubyiruko kwihangira umurimo yego turimo turakubwira ngo 5 ndetse nawe uriya mwana uri hariya muhereza ubundi bwa 50 yego